Inkuru naguhisemo uranyihinduka. Yitwaga Mugeni, umukobwa wuje ubwitonzi, agira isura yitonda nk'akazuba ka mu gitondo. Ntiyagiraga byinshi avuga, ariko umutima we wari isoko y'urukundo ruhishwe bitoroshye kurubona. Yarerewe mu muryango wubaha indangagaciro, aho urukundo rudahindurwa n'ibihe, aho icyubahiro cy'urukundo gifatwa nk'icyubahiro cy'umugisha. Nibwo yakunze Ben, umuhungu wari utuje w'umunyabwenge, ufite icyerekezo cyagutse. Bari inshuti kuva kera bakiri bato, biganye mu mashuri abanza, baraganiraga bigashyira kera. Uko imyaka yashiraga, urukundo rwabo rwarakuraga mu buryo bweruye, ariko baciye bugufi, nta marangamutima arenga urugero bagaragazaga. Umunsi umwe, Ben yasabye Mugeni kuzubakana ubuzima, ariko abanza kumubwira ko agomba kujya kwiga mu mahanga ndetse no gushaka amafaranga. Ati Mugeni, jya unyizera. Nubwo ngiye, umutima wanjye ugusigayeho. Nta wundi nzashaka, tegereza gato nzagaruka. Mugeni yaramurebye mu maso yuzuye urukundo n'ubwitonzi. Amusubiza mu ijwi rituje ati, nzagutegereza, nta wundi nifuza, nzakomeza kuba uwawe, kabone niyo byamara imyaka. Ben yaragiye, Mugeni asigara aho wenyine, usibye icyizere cy'urukundo yari afitiye Ben. Yagize amahirwe menshi yo gukundwa n'abandi. Abasore baramuhamagaraga, abandi bagaca ku babyeyi, abandi bamushyiraga utubaruwa twuzuye imitoma mu ikayi, ariko Mugeni yahoraga avuga oya, kuko yari afitiye Ben igihango cy'uko azamutegereza. Yizeraga indahiro yamuhaye, agahora atinya gutatira iyo ndahiro. Iminsi yari icumye, iba amezi, iba imyaka 3 irashira, indi 2 irayikurikira, nta jwi rya Ben yumva. Yewe habe no kumubwira ko yashyitse imahanga. Haciye imyaka 5 Ben aragaruka. Mugeni aragenda afite ubwuzu bwo kwakira umukunzi we wari uvuye imahanga. Ntiyigeze amwikoza bifatika, ati rwose ndi mu myiteguro, sindi butindino. Aramubwira ati, ndi mu myiteguro yo gusubira ku ishuri. Mugeni yahoraga asenga, atakambira Imana ngo imurinde kugwa mu mutego, akomeza isezerano yahaye Ben. Inshuti za Mugeni zamubwiraga ko atagomba kwizera Ben, we akabifata nk'imitego irimo kubangamira urukundo rwabo. Ariko umunsi umwe, haciye imyaka 7 Ben agiye, Mugeni yumvise inkuru imushengura umutima nk'igitonyanga cy'urubura kigwa ku muntu atiteguye. Ben yari yashyingiwe n'undi mugore mu mahanga, yashakanye n'umukobwa bahuriyeyo. Bakundaga kwifotoza amafoto ndetse bakayashyira ku mbuga, basa naho batanga ubutumwa bw'urukundo. Ariko ibyo byose Mugeni ntabyiteho, we yitaga ku isezerano yahaye Ben. Ibyo si byo Mugeni yarategereje, yari yararetse byinshi, yanze abasore benshi, yihambiriye ku ndahiro. Yicaye ku muryango w'inzu iwabo, agerageza kwihagararaho, umutima we wumva avunika, amarira arisuka agira ati, ese urukundo rugira iherezo nk'iri? Ese igihango cy'amarangamutima gisigara ku ruhande iyo umuntu abonye umunezero ahandi? Yaratunguwe, arashengurwa ariko arikomeza, yongera kuzanzahuka buhoro buhoro. Yigira inama yo kubabarira Ben nubwo bitari byoroshye. Yagiye asoma agatabo kanditseho izina rya Ben, agasiba inyuguti imwe imwe buhoro buhoro kugeza ubwo izina ryose ryashize. Haciye imyaka 2, Mugeni yaje guhura n'umusore wacishaga make, wamutegaga amatwi, atari umuhemu nka Ben, ahubwo akaba umucyo mushya waje umurikira Mugeni. Urukundo rwaje buhoro buhoro, Mugeni yongera kwiyumvamo amarangamutima. Mugeni ntiyirengagije cyangwa ngo yishinze amakosa yo gutegereza Ben. Yaje gushakana n'uwo musore, Mugeni yongera kugira urukundo, ariko akunda atitaye ku byo yabuze, ahubwo yubaka bimurimo. Iherezo, Mugeni yamenye ko urukundo atari amagambo gusa, yamenye ko gutegereza umuntu utakwitayeho ari ukwigira umuja w'amarira n'ibikomere. Mugeni yasobanukiwe ko buryo uruku uzacana rwumira mu ishyamba uzageramo. Ubutumwa Mugeni yatanze, ntuzirenganye umunsi wavunikiye mu nzira ya nyayo, ntugapfukirane ibikomere ngo ubigire ikimana nk'umugisha. Umutima wawe ukwiriye urukundo rutavangiye. Niba utari uwa mbere, ntuzigire n'uwa nyuma ku muntu utari uwawe.